cyawe Yesu. Haleluya. Iyo avuze ngo uzabyara, humura, ugiye kubyara. Iyo avuze uzakora mariage, ugiye kuyikora. Iyo avuze ko uzatunga, akira ubutunzi. Iyo avuze ko uzabona viza, yakira. Iyo avuze ko uzabaho neza, baho. Iyo avuze ko uzagenda, akira ingendo. Iyo avuze ko uzarama, rama. Umbwira gute ko nzakorwa n'isoni? Umbwira gute ko nzacika intege? Umbwira gute ko nta butabazi mbona? Kandagira Satani ako kanya, kuko nta mahoro aguhaye, nta n'ayo azaguha. Umwana arakura, bakwanza urakura, bakuvuga urakura, bakurwanya urakura, bakuroga urakura, kuko ntiwapfa Imana itavuze ngo pfa. Hari abari kwibaza kuri Saint Valentin: nzajya mbeshya ko imyaka y'ubukure ntayo mfite se? Nzajya mvuga ko abakobwa bambenze? Nzavuga ko abasore habuze umwe? Nuko ariko nkubwire ngo baho, komera, komeza, izere, ihangane, komeza umuhamagaro wawe, wiringire icyo Imana yavuganye nawe. Imana irakurengeye, Imana irakwibutse, iguhanaguye amarira, kuko isohoye impfu zari zije mu rugo iwawe. Imana iragutabaye, Imana iguhaye umugisha, kandi uyu mugisha Imana iguhaye n'imbaraga ikinguye ku buzima bwawe. Umugisha Imana iguhaye ni agasuzuguro k'abadayimoni isohoye, n'imyuka mibi ivanye ku buzima bwawe, ni ugukora kwa Satani isenye, kuko ihagurukije imbaraga kuri wowe kandi ikoze igitangaza ku buzima bwawe. Irambwiye ngo akira document. Nta bwenge bwari bukene mu ruhande rwawe, nta n'abahanga bari babuze, ahubwo isaha y'Imana igeze irakoze. Imana iri kumbwira ngo amategeko iguhaye ni abiri. Zamura ibiganza byawe wakira uyu mugisha w'Imana. Zamura ibiganza byawe wakiriza imbaraga z'Imana. Zamura ibiganza byawe wakira uku gukora kw'Imana. Zamura ibiganza byawe wakira aya mashimwe mashya. Zamura ibiganza byawe wakire kudepasa abanzi bawe. Ubanyuzeho, ubahiseho, urabatambutse, urabarenze rwose. Ntiyakibagirwa icyo yavuganye nawe, iragutabaye. Kandi ibi biremwe nonaha, uyu munsi nyine, aya masaha, iki cyumweru, uku kwezi, uyu mwaka, Imana irambwiye ngo uzawutambagira, uzawugenda uwurangiza ari amahoro. Nuko Mwami Imana abwiye. Akira iki gitangaza rero cyiza, akira iki gitangaza cyiza. Reka turebere hamwe iri jambo ribonekera mu gitabo cy'umuhanuzi Yona. Akira Uwiteka aransubiza. Nahamagariye mu nda y'ikuzimu, wumva ijwi ryanjye. Iri jambo ni iki rivuga ku buzima bwawe? Nubwo waje uyu munsi uje gusengana umubabaro, nubwo waje uyu munsi ufite umubabaro wari ukuzamuye uyu musozi, nubwo wariraga ntihagire abakumva, nubwo watabazaga ntihagire ugutabara, nubwo wahamagaraga ukabura ukumva, ariko Uwiteka yumvishe ijwi ryawe. Ubusabe bwawe buhawe agaciro, ubusabe bwawe busubijwe n'Imana, ubusabe bwawe bugize imbaraga. Ibyakwirukangagaho Uwiteka byirutseho, ibyakuvunaga Uwiteka arabivuna, kuko yumvishe ijwi ryawe. Amaze kumva ijwi ryawe arihereza agaciro. Amaze kurihereza agaciro, aguha guseka nawe, aguhereza kwishima, aguhereza umunezero, aguhereza imbaraga. Yona yari mu bihe bikomeye. Iki ni igihe yari agarutse, yumva ko nta wundi akwiriye kugarukira uretse Imana iri mu ijuru. Harangije ngo amusengere. Haleluya! Ngo ni uko Uwiteka yumva ijwi rye. Saa 54, umurongo wa 17. Bagira ngo dusenge Imana. Haranditswe ngo: ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya zagira ikigutwara, kandi ururimi rwose ruzahagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo ni byo murage w'abagaragu b'Uwiteka, kandi uko niko Uwiteka avuga. Aleluya! Amen. Ndagira ngo nkubwire ko intwaro zakurwanyaga ni nyinshi. Iza mbere zari zigutsinze zari iz'amagambo, iza kabiri zaguteraga ubwoba n'iz'abarozi, iza gatatu nizo kudatunga. Iza kane zari izo kujarajaza umutima wawe, wumva ko nta byiringiro, wumva ko nta mibereho, wumva ko nta mpinduka. Ariko ijambo rirambwiye ngo ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo igutwara. Haleluya. Ziba iz'amagambo, ntacyo zizagutwara. Amina. Ziba iz'amarozi, ntacyo zizagutwara. Haleluya. Ibi y'ubukene burahunze, ibi yo kwambara ubusa irarangiye, ibi y'imiyaga, imiyaga irashize, ibi y'imivo y'amazi, iyo mivo igize iherezo. Ijambo ry'Imana rirambwiye ngo ubwire ngo nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo gutwara. Zamura ibiganza, zamura ibiganza byanyu, zamura ibiganza byanyu, mwatura aya magambo ngiye gusubiramo: ntandukanye n'ibyashize, ntandukanye n'ibya kera, ibyandushaga n'ibyananizaga byose mbisize inyuma, mbisize kure y'amaso yanjye, mbisize kure y'intekerezo zanjye. Negereye bugufi bwawe Kirisito, negereye munsi y'umusaraba, Negereye munsi y'umusaraba. Nakiriye amasezerano n'ibisubizo byanjye, Amasezerano n'ibisubizo byawe. Nakiriye imbaraga zo gutsinda n'izo kunesha, nakiriye ibisubizo byari binzamuye uyu musozi, kuko maze guhishurirwa ko marayika yazamukanye ibi byifuzo. Nanjye ndatashye, ntashye mfite kunyurwa rwose, ntashye mfite gukora rwose, ntashye mfite inyungu, Ntacyo mfite inyungu. ntashye mfite umunezero, Mfite umunezero. ntashye ntahanye impinduka, Ntahanye impinduka. ntashye ntahanye kwibukwa nawe Mana. Ntahanye kwibuka nawe. Ngiye kurema, ngiye guhanga, kandi ngiye kuba uwifuzwa n'abantu bose. Amahanga yose azanyumva, amahanga yose agiye kunshaka, abantu bose bagiye kunkenera kubw'ibanga rikomeye ishize muri nge, kubw'ubutunzi buhambaye uzajya ku buzima bwanjye, kubw'imigisha ihambaye umpaye. Oh, haleluya, haleluya! Natsinze ibyansindaga, nesheje ibyaneshaga, nakiye gukora kw'Imana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, uko Mungu mwema, turagushimiye, ushoboye byose kandi uri umukozi w'umuhanga. Turagushimye kuri uyu munsi. Zote bene onte televoze traive rene voenke boneze traive elele zete anke boneze traive ranke bone de traive oze strike re zabe toke bone zani de gose strike. Nguyu umuriro w'Imana umanutse ku buzima bwawe, ngizi imbaraga z'Imana zikingutse ku buzima bwawe. Nguyu umuriro, nguyu umuriro, nguyu umuriro, nguyu umuriro, nguyu umuriro umanutse, umuriro wo gutwika, umuriro wo kunesha, umuriro wo kwakira, umuriro wo guca inzira zatutalakebo zenetaide godesesaye azakebone. Amen. Kera bakwiringiraga we bari mu mahoro, tugufite ntitwifuza undi murengezi, yo undi murengezi. Imisozi itararemwa, isi yose itarabumba, Mana Data wa twese, Uwera wa Isiraheli, uri Jehova mwiza, uri Jehova mugari. Ndagushimye kubw'uyu mwanya dushyitse aha, ngo unezerewe ko ushobora byose. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro, amahanga yose agumya kuramya, icyubahiro kikuzamukire, indimi zose zikuvuge, amavi yose agupfukamire, ibirenge byose bikubyinire, kandi amaboko yose akuzamura icyubahiro, none n'ibihe byose. Amen, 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 amen. Ku mazina nitwa Akagarutse Porofete Ezekiel Mfite. Nkunda uburyo mudukurikira, ndetse nkakunda umusanzu wanyu mutanga kubw'ijambo ry'Imana. Njyewe iyo ndimo ndavuga Imana, mpita numva amarira amanutse, mpita numva amarira aje, sinzi ahaturutse. Muri iyi minsi ho ndimo ndarira Imana cyane kubera ibihe bigoye biruhije abakirisitu turimo turacamo. Ibi bihe byaraje bigeze kuri Kirisito. Haleluya! Imana iturengere cyane. Nuko ngo azamuka umusozi witwa Herayoni. Herayoni umeze nk'uyu musozi twazamutse uyu munsi. Haleluya! Nawe hari umusozi wazamutse. Nubwo wicaye mu biro, hari umusozi uri kuzamuka. Nubwo ukiri mu rugo, hari umusozi uri kuzamuka. Nubwo uri mu kazi, hari umusozi uri kuzamuka. Aho uri hose hari umusozi uri kuzamuka, ndabizi neza. Haleluya. Yesu azamuka umusozi, kandi umusozi awuzamuka afite umubabaro. Bibiliya ivuga ko yasenganye umubabaro, kandi umubabaro Yesu yasenganye yari umubabaro ukomeye. Ngo arasenga, nuko ngo ibyuya ngo byagaragaraga byivanze n'amaraso. Natwe uyu munsi harabura iminsi 2 gusa ngo igisibo gitangire, cyangwa se amasengesho y'iminsi 40, ayo twita ubutayu bw'iminsi 40 Yesu yakoze. Aya masengesho atarayasoza, Satani ngo yamusanze mu butayu ngo amugerageze. Arangije amwereka umugi mwiza, amwereka umugi uryoshye, amwereka umugi utomoye, aramubwira ati: "Nyamara uramutse upfukamye ukandamya, nta mugi nawe ukwihera." Yesu aramubwira ngo: "Handitswe ngo uzaramye Uwiteka Imana yawe gusa." Arongera aragenda aramubwira ati: "Nyamara ndabizi urashonje, mu bushobozi bwawe ufite ububasha, iri buye warihindura umutsima ukarya." Yesu aramubwira ngo: "Handitswe ngo ntabwo abantu batungwa n'imitsima gusa, ahubwo batungwa n'ijambo ry'Imana." Haleluya, haleluya! Imana itugirire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire wewe urimo kunyumva aka kanya. Ikindi cya gatatu yamugeragereje, ngo yamujyanye mu mpinga ngo y'umusozi. Warangije ngo aramubwira ngo: "Usimbutse, Imana yagutegekera abamarayika bakagufata." Aramubwira ngo: "No, Satani, ndavuze ceceka, ceceka, ntukagaragaze Uwiteka Imana yawe." Imana itugirire neza cyane. Ndagira ngo mvugane nawe kuri uyu munsi wa none. Weho uri kunyumva, weho unkurikiranye, uri umukire cyangwa uri umukene, waba uri n'umutindi birashoboka, ariko ukaba ubonye iyi okaziyo yo kunyumva. Waba utarize cyangwa warize, yenda waba uri no kwiga birashoboka, cyangwa se nta na gahunda yo kwiga ufite. Birashoboka ko waba uri mu kazi, urimo urahinga, birashoboka ko uri mu biro, birashoboka ko uri mu rugendo, birashoboka ko wageze aho ugera. Aho uri hose, ndagira ngo nkubwire iri jambo Imana yampaye. Ni ijambo nazindukanye ngira ngo nawe uryirirwane, urirarane, uribyukane, aho waba uri hose ugiye kugira umumaro ku buzima bwawe. Ongera ufate umwanya mu buzima bwawe usome Bibiliya. Ntibisaba kujya kuyiga kugira ngo baguhe certificate cyangwa diploma cyangwa se na lisansi. Kuri fata umwanya usome Bibiliya, fata umwanya usome ijambo ry'Imana, fata umwanya ugire ijambo ugendana muri wowe, fata umwanya ugire imirongo ubana nayo mu buzima bwawe iba mu mutwe. Buriya uzi umunyamasengesho ufite ijambo, iyo dayimoni ahagurutse ngo amutere, yenda ni urugero, aramwihebesheje, aramubwiye ati: "Ndabizi ko rwose nta burengezi bwakubaho, nta butabazi wabona, uri umutindi, uragapfa utyo." Nuko yarangiza akakubwira uko ashaka kubera ko ni umuntu. Ariko umukristo wasomye iki gitabo ahita afungura ako kanya: "Ngewe nzapfa utyo." Yesaya 50 ku murongo waho wa 7 havuga ngo: "Kuko Umwami Imana izantabara, ngo nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera, no mu maso hanjye hakamera nk'urutare." Kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Umbwira gute ko nta butabazi buhari? Umbwira gute ko nzakorwa n'isoni? Umbwira gute ko nzacika intege? Umbwira gute ko nta butabazi mbona? Kandagira Satani ako kanya, kuko nta mahoro aguhaye, nta n'ayo azaguha. Aleluya. Soma Yeremiya 3:3. Ntabaza ndagutabara, ntabaza ndagutabara. Nubwo mu burwayi bwanze, ntabaza ndagutabara. Nubwo uri mugenda bikanga, ntabaza ndagutabara. Nubwo ubona n'urubyaro byaba byanze, ntabaza ndagutabara. Ukabona amashuri byanze, ntabaza ndagutabara. Sha viza rwose warayishatse biranga, ntabaza, ntabaza, ntabaza ndagutabara. Haleluya. Birashoboka ko washatse chéri waramubuze, washatse fiancé biranga. Hari abari kwibaza kuri Saint Valentin: nzajya mbeshya ko imyaka y'ubukure ntayo mfite se? Nzajya mvuga ko abakobwa bambenze? Nzavuga ko abasore habuze umwe? Nuko ariko nkubwire ngo ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije wowe utabasha kumenya. Kuko ijambo ryarambwiye ngo, haleluya, ngo Uwiteka yafashe ibyari ubuhanga bwe, ngo arangije abihishurira abaswa. Si uko abahanga bari bahari, si nuko abanyabwenge bari barangiye, bihishuriye abaswa. Haleluya. Wakemeye ukaba umuswa ku Mana. Haleluya. Wakemeye ukaba umuswa ku bantu. Ijambo ryarambwiye ngo nuca bugufi uzashyirwa hejuru. Nasomye ijambo riranezeza cyane. Ndagira ngo message nari nkuzaniye ku munsi, wibuke icyo iminsi 40 isobanuye ku mukristo. Twapfanye na Kristo, twababaranye na Kristo, ndetse tuzukana nawe. Haleluya. Imana itugirire neza cyane. Tuzukana nawe. Niba utarabatizwa, ushaka ukuntu ubatizwa, birakwiriye kubatizwa. Yesu yaravuze: "Mugere ikirenge mu cyanjye," ngo kuko ugera ikirenge mu cyanjye ngo ababaye umwe na Data. Iyo usomye Yohana 17:21, haravuga ngo tube umwe na Data nk'uko nanjye nabaye umwe namwe, nawe aba umwe nawe. Kandi ngo nushaka kuba umwe natwe, haleluya, si bibi, si bibi. Ngwino tugire ubwo bumwe, ngwino tugire ubwo bumwe bwo kubana n'Imana. Haleluya. Ntabaza ndagutabara. Yesu ntiyagusiga mu bupangayi wamutabaje. Ntabaza ndagutabara, ntabaza ndagutabara. Uko bihagaze kose, uko bimeze kose, mu rugo ubona byanze, abaturanyi ubona bakuvuyeho, ubona ubukene bukugarije, iminsi ubona ari mibi cyane, hepfo ubona nta cyerekezo, impande zose ubona wabuze ubutabazi, yaba ari indwara umaranye umunsi, byaje kuyimaranye ukwezi, cyangwa uyimaranye iminsi myinshi, naho yaba ari imyaka myinshi. Umurwayi wari umaze 38 ku iriba ry'ikidendezi, haleluya, isaha igeze Imana yaramusubije, isaha igeze Imana yaramutabaye, iramukiza. Ubwawe sibwo Yesu ananiwe. Ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utabasha kumenya. Umukristo ugendana ijambo ntabwo atsindwa, umukristo ugendana ijambo ntabwo ananirwa, umukristo ugendana ijambo ntabwo acogora, umukristo ugendana ijambo ahora atsinda. Aleluya. Muririmbyi yuzuye umwuka araririmba ngo tuzabana nawe Mwami Imana. Noneho ngo Pawulo wagiye kwandikira Abaroma aravuga ngo icyo tuzi neza ni uko tuzasa nawe, ariko umunsi wo ntabwo urerekanwa. Bakundwa bavandimwe, bakundwa bene Data, mugire ishyari, mugire uwo muhati, mugire ibyo byiringiro by'uko tuzabana n'Umwami Imana. Uko tuzasa, iyo foto ntabwo izwi, nta n'ubwo irerekanwa, ariko icyo tuzi ni kimwe, ni uko tuzasa nawe. Uko azasa niko tuzasa, uko azaba yambaye niko tuzambara, icyo azaryaho nicyo tuzarya, icyo azanywaho nicyo tuzanywa, naryama tuzaryama, nahaguruka tuzahaguruka, nagenda tuzagenda, nabyina tuzabyina. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Imana yampaye ijambo ry'ihumure ngo mbwire abantu none mwihangane. Riboneka hariya muri Luka igice 1 ku murongo wa 80. Handitswe amagambo akomeye avuga ngo uwo mwana arakura. Uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima kugeza umunsi yerekewemo Abayisiraheli. Ihangane nubwo bari kukuvuga ariko bwakeye. Ihangane nubwo ugipangisha, Imana ijya yica umuzimu ukabona yo kwishyura nyir'ibyondo. Ihangane nubwo ubona mariage itinze, ariko Imana izanye imbaraga z'umusore none ugiye kukuvana muri bwa bwigunge. Imana ikuzaniye umukobwa warushyitse, muzakorana umurimo, muzasengana, muzahesha Imana icyubahiro, muzabyarana abana baramya Imana bayihesha icyubahiro. Ngo nuko uwo mwana arakura, bakwanza urakura, bakuvuga urakura, bakurwanya urakura, bakuroga urakura, kuko ntiwapfa Imana itavuze ngo pfa. Imana ivuze baho, ntabwo abantu bakwica babishobore. Imana ivuze baho, nta muntu wavuga ngo ntubeho. Imana ivuze ngo baho, nta muntu wavuga ngo ntuzanaboneke. Baho, komera, komeza, izere, ihangane, komeza umuhamagaro wawe, wiringire icyo Imana yavuganye nawe. Muri icyo gice wisubiye inyuma kuri 37, Luka 1:37, ngo kuko nta jambo Imana yavuze ngo riheri. Haleluya. Kuko nta jambo wavuganye n'Imana ngo rihere. Wayabyirwa n'abantu agahera, wayabyirwa n'inshuti agahera, wayabyirwa n'umuryango agahera, wayabyirwa na sosiyete agahera, wayabyirwa n'abo mwiganye agahera. Isezerano wasezeranijwe n'Imana, isezerano wahawe na Kristo, kuko nta jambo wavuganye n'Imana ngo rihere. Iyo avuze ngo uzabyara, humura ugiye kubyara. Iyo avuze uzakora mariage, ugiye kuyikora. Iyo avuze ko uzatunga, akira ubutunzi. Iyo avuze ko uzabona viza, yakira. Iyo avuze ko uzabaho neza, baho. Iyo avuze ko uzagenda, akira ingendo. Iyo avuze ko uzarama, rama mu izina rya Yesu. Wireba y'abantu bavuze, wicogozwa n'incamugongo, kuko sizo ziwunga. Bawuca ariko si bawuteranya. Yesu niwe udoda ibyashanyutse byose, kandi iyo abidoze birakomera, iyo abidoze bigira ireme, iyo abidoze bigira imbaraga. Uwo mwana arakura, humura urabaho. Nubwo bari bagusohoye mu nzu, humura urabona indi winjiremo. Nubwo bari kugutuka mu kazi, humura karakomeje ntigahagaze. Nubwo bari bagiye kukwirukana, si isaha yo kukavamo, akazi karakomeje. Nubwo wari utameranye neza n'umugabo wawe, nawe wari utameranye neza n'umugore wawe, humura umwana yakuze. Icyaburaga Yesu yakizanye. Imbaraga Imana yazirekuye, imigisha Imana yayitanze, aho Imana yayatanze. Muri 71 mu ndirimbo zo gushimisha Imana, niwe waririmbye ngo amahoro Yesu aha abantu be ntabwo agira akagero, nta nubwo ajya arondoreka, ndetse ngo naho weho utayata nta wayakuvanaho, ni Imana yaguhaye nyine. Kwa Yesu ntihaba mu nyangire, kwa Yesu ntihaba mu nkundire. Iyo yavuze gusa, iyo yategetse gusa, ibintu birakoreka. Uwo mwana arakura, bamuvuge nabi arakura, bamuvuge neza arakura, babyemere babyanga arakura, mu izina rya Yesu. Haleluya. Kuba utarageze kwirimisa uko batagerageje kukwica, iyakurinze yamarozi, iyakurinze abakwanga, iyakurinze abaguca, abagucira ibicu, iyasibanganyije izo nzobo zose, iracyahari yitwa ndiho, iracyahari yitwa ndabishoboye, iracyahari ijambo yavuze iraririnda, iracyahari yo Mana yitwa ndabishoboye, yitwa ndabishoboye, kandi yitwa ndabikora. Haleluya. Yo Imana iduhana umugisha. Ndashaka ngo dusenge. Ese hari urugamba rwari rwakugoye? Ese inzabibu ntabwo zikiri kwera? Urutoki ntirukibonekamo ibitoki, kirabiranye yarabonetse. Mu kazi amatiku yazamutse, mu rugo byagiye hasi, cyangwa ibintu byananiranye. Umuririmbyi yuzuye umwuka araririmba ngo jambo ry'Imana ni umuhigi. Jambo ry'Imana ni umuhigi, rigiye guhiga abanzi bawe, rigiye guhiga ibiguhiga, rigiye kuvunagura ibyakuvunaga, rigiye gusubiza inyuma ibyari bikwatatse. Akira igitangaza cy'Imana mwa. Iki kirigendera, ntawe ubasha kugihagarika, ni Imana igikinguye ku buzima bwawe. Akira igitangaza cy'Imana. Lavoze tolenki zanide godese strive. Oya, ni Imana igikinguye. Akira igitangaza cy'Imana. Mu kw'Imana ntihabura inzira, iguciriye inzira nawe. Babyemere babyange, nta bwenge, nta buhanga, nta mbaraga, nta bidasanzwe byahindura umugambi w'Imana. Yobu nawe muri 44 avuze ngo yewe Uwiteka we, haleluya, mbonye ko ushobora byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Mu baciriritse nta kirogoya imigambi yawe, mu bakomeye nta cyayirwanya, mu bari hejuru nta cyayirwanya, uko waba umeze kose nta cyayirwanya, nta gisubiza umugisha w'Imana ku buzima bwawe nyuma. Kuko Uwiteka aravuze ngo akira, akira umugisha w'Imana, akira imbaraga z'Imana, akira imbaraga z'umwuka wera, akira amavuta. Yabwiye Kuro ngo nzakujya imbere ahataringaniye, nzahakubura haringanire. Iyo agiriye Kuro ntiyakwirengagiza. Haleluya, haleluya. Ndabona imbaraga z'Imana, ndabona ugukora kw'Imana, ndabona ubutwari bw'Imana, ndabona igisubizo cy'Imana kikujeho, ndabona imigisha y'Imana irimo itemba kuri wowe, ndabona imigisha yawe yari yarafunzwe n'ibyari byarazibye. Ibyo byose ndimo kubona marayika w'Imana bihagurukije. Funga ku maso yawe dusenge, wirebe ibibazo wari ufite, wirebe indwara wari uhanganye nazo, wireba ibyari bikugoye. Jambo ryarambwiye ngo yemwe abarushe n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Indushyi turi nyinshi, hari indushyi z'abagabo, hari indushyi z'abagore, hari indushyi z'abasore, hari indushyi z'abakobwa, hari indushyi z'abana, hari indushyi mu bice byose, hari indushyi Imana, hari indushyi. Izi ndushyi zose turazizanye, haleluya, ngo turuhurwe nawe. Urengere imiryango, abagabo n'abagore turabasengeye ngo umwana akure hagati muri bo. Turasenze ngo abananiwe baruhurwe nawe. Wambwiye ko ugiye kubohora kuri uyu mwanya, ndetse ko uwumvishije ijambo wese abonye igitangaza, abonye umugisha uguturutseho, abonye imbaraga ziguturutseho. Mana we, nta kindi cyandizaga kuri uyu musozi. Narijijwe, aleluya, n'umubabaro abakristo bafite, n'ingorane barimo gucamo. Nawe wambwiye ijambo rikomeye, erebo de seserevo, ko utabaye kandi usubije. Twakiriye ubutabazi bwawe Mana, twakiriye izi mbaraga zawe Yesu, twakiriye kugukora kwawe Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya. Zapelento de selentraivevo. Nibyo ni weho ukiza, kandi iyo ubohoye ntawe ubasha kuboha. Twakiriye ibi bitangaza byawe, twakiriye imigisha n'imirimo ihambaye ukoze kuri twe, kandi urakoze kubw'abarwayi uhagurukije, urakoze kubw'imbohe ubohoye, urakoze kubw'abaremerewe. Yo, haleluya, haleluya, uruhuye. Icyubahiro ni cyawe Mwami. Twakiriye imigisha yose, twakiriye ibitangaza byose, kandi twakiriye ubu bwenge n'ubuhanga uduhaye, ni mu izina ryawe Yesu urakoze. Amen. Ati nkubwira ngo reba mukozi wanjye. Baba. Nkubwira ngo ndi Uwiteka. Haleluya. Uri we. Kontereri wumvishe rebo kontereri ukumpamagaye. Nkubwire ngo ndaje ndi kumwe. Amen. Rezevo kontereri tutayivinevo nkubwire ngo ndi iburyo bwawe n'ibumoso bwawe. Yo, ni weho mfukamiye. Tutayivinevo kontereri. Ati nkubwire ngo ukizamuka uyu musozi Uwiteka. Rebo kontereri nkubwire ngo ndi Uwiteka wakubonye kandi nakwanditse mu gitabo cy'ibara. Baba, amen. Rebo kontereri tutayivinevo kontereri. Ati nkubwire ngo ndi Imana rebo irebye rebo kontereri ibigutu. kuguteza ibigeragezo. Amen. Nkubwire ngo mwana wanjye, rebo kontereri, manze kukwamuraho imbaraga z'abarozi. Amena. Rebo kontereri, tutayive nevo kontereri, ati kandi nkubwire ngo hari ibiguhangaye, nanjye ndabikiza. Amen. Nongere Urakoze. nkubwire ngo rebo kontereri, ndi Imana rebo kontara igusize igitinyiro. Amen. Kontara, Amen. ati nkubwire ngo ndinjye guhaye amavuta yawe. Amen. Ati nkubwire ngo rebo kontereri, nguhaye amavuta yo mu bavu b'umurama. Amen. Nkubwire Amen. ngo aho uzagera hose amavuta azagutumira. Amen. Ndi Uwiteka rebo kontara tutayivi nevo, ati nongere nkubwire ngo rebo, ati rebo kontereri, ati akira iki gitabo, ninjye guhaye kuyobora. Ndacyakiriye, Yesu. Ati kandi nongere nkubwire ngo rebo kontereri, ati nkwambitse rebo kontereri, ati umwambaro utigeze wambara. Amen. Uwo ndawambaye mu izina rya Yesu. Rebo kontara Ndawakiriye. tutayivi nevo Ndawutahanye kontereri. Ati mu izina kandi rya nongere Yesu. nkubwire ngo rebo kontereri, ntanga ubupasiteri, nkatanga n'ubushumba. Yo, Ati Jesus. nkubwire ngo mwana wanjye, nkwaguye mu mbaraga. Urakoze. Rebo kontara tutayivi nevo, ati nkubwire ngo rebo kontereri, Oh, ninjye Jesus. uzanye abakristo b'umugisha. Urakoze, Ati Data. kuko ndi Uwiteka rebo, ati nongere nkubwire ngo rebo kontereri tutayivi nevo, ati iyi nzira ni ngiyiciye kuko ndi Amen. Ati Amen. ubwo wabonaga ari agatsibanzira nk'inkende iyi nzira kuko Amen. ndi uwera. Amen. Ati nongere nkubwire ngo icyo ngukubitiye ni abakuriganya. Asante, Ati ndi bakubite Uwiteka, Mana. ndi Uwiteka. Ati Bave mu nkubwire bintu ngo dore byanjye. ndakurebereye. Amen. Ati dore rebo kontereri, ati uzafasha abatishoboye n'indushi. Uko ni Ati ukuri. kuko ndi Imana. Unyongere ubushobozi, Ati nkubwire ngo Data. mwana wanjye, ibuka aho nagukuye. Ndahibuka, Data. Ndiyana. Sinacogoye. Ndiyo. Ndakomeje. Ndacyariyo. Amen. Rebo kontereri, ndacyagukoresha iby'ubutwari. Amen. Ndacyari kumwe nawe rebo, ati nongere nkubwire ngo mwana wanjye, Baba. ati urukweto ruhanaguye, ndaguhanaguye. Yesu. Ni Imana iguhanaguye rebo. Amen. Akira inkweto zo mu mwuka. Amen. Ndagira gukwetura. Amen. Kuko ndi Uwiteka, ati Baba. nkubwire ngo rebo kontereri, ati kugukwetura n'imbaraga zanjye ngukwetuje. Amen. Ati nkubwire ngo rebo kontereri, ati ndacyakwaguye. Amen. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Cyubahiro ni cyawe, Mana. Cyubahiro ni cyawe, Yesu. Haleluya. Ahantu rebo atakira ibisubizo. Amen. Ati Ndabyakiriye. mubwire ngo dore wazamuye ibyifuzo bitatu. Yego, Ati Yesu. ariko ndi Uwiteka wabibonye. Amen. Ati nkubwire ngo nateyeho vi. Amen. Ati kuko ndi Uwiteka. Urakoze, Ati Yesu. nongere nkubwire ngo Umurimo rebo wawe. kontereri. Haleluya. Ati ndi Imana igutunguje rebo kontereri, ivugabutumwa ry'i Kigali. Urakoze, Ati Yesu. Amen. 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 Ati nkubwire ngo akira kugenda muri Kenya. Asante. Rebo kontara tutayivinevo. Ati Amarandevu nkubwire yari ngo ahari. izi viza ninjye uzifunguye. Yego, Ati zikingure dore rwose. baraziziritse. Amarandevu Ati yari ariho. nkubwire ngo rebo Yakingure. kontereri, abana b'abantu Yes. barazirika ariko nkazitura. Amen. Nkubwire ngo ninjye icagaguye iyi migozi bakoze. Amen. Nkubwire ngo ndayiciye kuko ndi Imana. Amen. Nkubwire ngo mwana wanjye, Baba. rebo kontereri tutayivinevo, ati abakwanze nibakwikomezeho. Yeah. Ati kuko rebo kontereri uhinduye umuntu ukomeye kuko ndi Uwiteka. Amen, Nkubwire ngo amen. zebo kontara tutayivinevo, ati nkubwire ngo rebo dore igihe kirageze rebo kontereri, benshi bakakwifuza. Yes. Ati ariko ndi Uwiteka wavuganye nawe ngo nzakugirira neza. Amen. Zebo kontereri, atakiri neza yawe. Amen. Ndayakiriye, Rebo Yesu. kontereri, umugisha wanjye. Ndayakiriye, Ati nkubwire ngo rebo kontereri zevo kontara, atugiye kumanuka ahantu uvuga gukomera kw'Imana. Uko ni ukuri. Ati uvuga rebo Urakoze, kontereri Yesu. ko uhuye n'Imana. Urakoze, Ati Data. nkubwire ngo mwana wanjye, mwana wanjye, Urakoze, hari Baba. n'abo wasengeye barangije ntibakwibuka. Yo. Ati ariko uyu munsi ngeze kukwibuka. Urakoze kunyibutse, Data. Zevo kontara tutayivinevo, ati ninjye kwibutsa kuko ndi Amen. Amen. ngo mwana wanjye tutayivinevo, akiri iyi telefone yo hanze nguhamagaje. Ndayakiriye Ati kandi mu izina nkubwire rya ngo Yesu. rebo kontereri, iyi telefone iramanukaho amadolari. Ndayakiriye mu izina rya Yesu. Kontara tutayivinevo, ati nkubwire ngo nkuhaye kubara amafaranga y'amadolari n'amayero. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Urakoze gufungura iyo miryango, Rebo Data. kontereri tutayivinevo, ati nkubwire ngo ntuzibagirwe. Amen. Rebo kontara, ati nkubwire ngo ndi Imana ikojeje mu rufunguzo mu byaha. Urakoze. Urakoze, papa. Zevo kontara tutayivi, ati ndeba kontara, ati ndeba serire yibanye nkayibanura. Amen. Ati nkubwire ngo nkojejemo urufunguzo ndarangara. Woo! Amen. Ati nkubwire ngo nawe akiri ibyaha kuko ndi Imana. Ndabyakiriye, Ati bimaze igihe kirekire biborotse ariko ndaboroka. Amen. Ati nkubwire ngo mwana wanjye, Baba. akiriye imodoka y'umugisha. Ndayakiriye mu izina Ndiyera rya kandi Yesu. ndakiranuka. Ati nkubwire ngo nubwo ubona birenze ikindi wicaye mu gahinda y'urukomere ruba rurangiye. Amen. Ati nkubwire ngo ndarurangiye. Ati nkubwire ngo ndarurangiye. Amen. Ati ndi Imana rebo kontereri. Haleluya. Ati mbonye ugarutse kuri uyu musozi uje gushima. Amen. Kuko ndi Uwiteka. Amen. Ati nongera nkubwire ngo rebo kontereri tutayivinevo, ati ntizibagirwe imfubyi w'impumyi n'abapfakazi. Uko ni ukuri, Ati Data. nkubwire ngo rebo niwo murimo naguhamagara. Urakoze, Ati wo Data. gufasha abatishoboye. ni Ati ukuri, nkubwire ngo mwana wanjye rero, ndi Imana ikwambitse ishaka ry'ubutwari. Ati ndi Imana iguhaye rebo kontereri kunkorera mu kuri no mu mwuka. Ati nkubwire ngo rebo kontara, ndacyari kumwe nawe kandi ndagukiranukiye. Akira amahoro n'ituze, akira urukundo no kunezererwa. Asante Yesu. Ndakuzamura icyubahiro Data, icyubahiro ni icyawe iminsi yose. Simfite ibyo kuvuga kuko ari wowe ufite ibikorwa. Urakoze ko ubisohoje, nanjye ndabyakiriye hamwe na bene Data mu izina ryawe Yesu.